Cye. Mbega gupfusha uhagaritse we. Abana barananiye neza neza. Umwana agenda mu gitondo nta mazi, nta kwahira ubwatsi bw'inka, ikiyongera akanyana no kuburira. Amashuka arashaje. Ibi ni iki koko? Ibi ni ibiki ko binaniye? Nyina wase yagiye he? Wenda reka njye guhaha. Wenda nyina nawe arasaba inzara yanyishe. Ibi ni ibiki koko? Mana nyagase, ibi birananiye. Ngiye gushaka undi mugore. Oh my God. Ngiye gushaka undi mugore. Abana nabo bazakurikire nyina. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu. Ntabwo ari ibintu, ndabirambiwe. Ndabirambiwe rwose. Ko rasita ntabonye icyana kimeze neza fresh tu kabisa, ahubwo wowe tugomba kuwukora ngiye twereka icyo cyana kimeze neza se ubu ahubwo kiri ahubwo man ndangira umuzigo umuntu agura telefone yanjye man nongeye gukubita imirongo. Amakuru nari narakuze tu, nari narakonje kabisa. Amakuru yanjye ni meza. Asha nawe waragiye uratinda, duherukana cyagiye nguhamagara kuri phone man. Ese utangiye kumpamagara? Nawe waragiye uratinda, nuko cyagiye unguha nomero zanjye. Ko nabirenze ubwo ndahari. Network zaracika akaguhamagara bikanga. Akuretse ko uretse no gucika kwa network ngenda ndabona nta byanjye. Ahubwo se uracyarimo? Kubamo gusa. Kubamo gusa. Bose wambonye ariko hose meze neza. Umva twagenda se. Oya ntabwo twagenda, ubusano haba hafite hameze hata. Oya nta kintu kirimo wowe. Ahubwo umva reka nkwereka akantu k'ubwenge sibyo? Notsa kirombwa ndakibuze uze kubimbaza. Ngiye mureka kwiyemera dusore tw'iki gihe. Byibuse kuri konti afitemo amafaranga angahe? Abaye make ni miliyari 5. Miliyari 5. Uziko miliyari 5 narenze ziraramo rimwe muri hoteli ngata. Jesus is Lord. Ngo nkwereka tujya gufatira akantu. Ugize ngo ndakubwiye ngo miliyari 5 naziraramo rimwe muri hoteli ngiye ngata. Ariko nge narumiwe. Noneho baravuga ngo uri ikiryabarezi. We ntabwo uri ikiryabareje. Ubu ngubu uhindutse iki? Kiryabashenze. Ndagokatiye. Okay, sawa nanjye nibyo nkunda. N'ikindi gihe. Kaneke, umva ngangu ino tugende nabyemeye. Nizere ko miliyari zanjye uri kutaribuze kuzirya. Ntabwo nzirya rwose nta kibazo tugenda. Danje we noneho tugiye guhiga ikintu turi burarire ijoro. Jesus is Lord. Tugomba kujya mu isoko tukareba ikintu turi bugire gute turararira. Mwana siko kukana uvuze ariko wakina. Agakwiye turabaji akira. Ahubwo reka twikoze wakina. Ariko turi abantu b'amaji. Suba tunyuze papa wari kwitotomba gwanya. Dore n'uyu nguyu. Ubuse ni ariko niwe ndabona ari wandi wambaye ibideshire. Dore ni ibideshire nk'ibi ngibi ngo ndabona handitseho Reba ukuntu kimukikiye cyo gakigirwa n'iminsi. Wakatumba we. Ye papa we ukuntu wari mwiza gusa. Reba uno mutwe. Shusho barakubeshya. Babeshya ibiki? Oya. Reba umuntu nka ureba umuntu nkawe. Urebe n'uyu musore reba mabinga gifite. Umuntu ari kuvuga koko nibyo. Aba bana barabeshya, wowe ntabwo ubona uko bangana. Ese uzaza wibwira amabwire y'aba bana koko? Ntabwo nashobora gukundana n'umuhungu unyara ku buriri. Ubusa aba bana bangana gutya abona baba bakubeshyera. Ariko sheri ndeba uko ngana, urebe n'abo bana, urabona koko ibyo bavuga wabifitamo ukuri? Ntabwo nabishobora rwose. Uno mugabo anyara ku buriri ubundi. Ubwo wasanga ye cyambaye na pampers. Atagenda asugura n'aba yakwemera uno mukobwa. Why are you running? Why are you running? Debra n'iki ngiki? Niwe ntabwo wavuka, uyu ntabwo ari murumuna we. Naka nako nyine ntabwo ngo nshatse kugutukana. Reba inyogosho wajya harya izo bazita ngo ikimuhu. Za pere. Ko se mwese muteretera ahantu hamwe? Mugatereta n'abantu bavuka. Nundebera se. Gusa iyo baje gutereta sinzi ahantu bareba ahantu uri kureshya n'ifuni hamba imbwa nawe uri kuvuga. Gusa uri kuvuga iki? Si ubwo wacecetse wagira. Ese ubundi ko muterana amagambo. Nagira ngo tuvuge ibyawe byose se. Umuntu nyara ku buriri. Ngana uku nguku. Sheri ngo sheri buryo nyara ku buriri. Asara urabona bano bana ari bazima urabona batasa. Dore no bodasi yambaye ukagira ngo ni muzima ngo wanyara ku buriri. Uzajya kwivuza amafaranga wasanga yambaye pampers. Sheri ndigende miliyari 5 kutuzazijye guma kuzigura. Ugiye gutyo se. Ugiye gutyo. Reka ndigende. Ugiye gutyo. Bebe amafaranga ngiye mfite. Ibyo ngibyo wowe ubyihoreye. Ahubwo mbizi koko. Ye babo babanyara ku buriri koko. Kurira bura reka nkubwire ngiye kugira ngo n'ubundi nkunda uriya muntu unyara ku buriri. Tuzigoma nanjye nawe. Cyane rwose. Kuko ufite kofi njye nkunda amafaranga mbere y'ibindi byose. Nyambara amafaranga ibyo ntabwo. Oya ariko uzi kunyura iwabo banitse matora zawe ugira ngo ni ahantu bakunduye. Nanjye wikomeza kundekura ako nyegera neza. Agenda ibyo bya miliyoni se miliyoni amafaranga ufite ngenda yareba aho ngiye ko nikundira uriya nubwo anyara ku buriri bwose. Uracyamukunda? Ntamukunda se si umuhungu mwiza. Ubwo ushatse kuvuga ko ngewe nkatiye? Sawa nta kibazo. Yesu! Nubwo umwana nzakwererera. Ibi ni ibiki none uhora? Ubu koko tuzarira abahe bana dusigaza abahe? Mwigeze ba shuga daddy na ba shuga mami ubundi si abagore mwabakwesha ariko mbabanze mbabaza. Cyakora turagushije ariko ndaje nako tubonane ndaje. Uracyabaho? Ngaho ndebera nk'aba bagore usi nkabo nawe nk'abagore mukabanze mbabaza ubundi. Nk'ubu iyo mwiheranye abana bangana gutya nk'ubu koko ari ibira mutsinyuza aha ngaha mwavuga ko muri mu biki? Aba bana mwavuga ko ababyeyi babo bazi ko bari hano? Ako ubundi muzi icyo nshinzwe sha? Niko.